Umuganda twakoze uyu munsi uri mu rwego rwo kwitegura kwizihiza imyaka 35 umuryango wacu RPF umaze uvutse. Turimo turizihiza iyi sabukuru mu bikorwa kuko nubundi FPR ivuka yarije gukemura ibibazo. Ibyo twishimira mu myaka 35 y'isabukuru turi kwizihiza ni byinshi cyane nkuko namwe mubibona aho igihugu kigeze uno munsi wa none usubiye inyuma ku myaka 28 ishize hari itandukaniro rikomeye cyane. Ibyagezweho tubibungabunge kandi dukomeze twongereho n'ibindi bikorwa nk'umusingi w'igihugu cyacu ejo hazaza. N'urubyiruko uyu muganda uratwereka ko tugomba gukorera igihugu kuko turagikunda. Iyo ukunda igihugu ugomba no kugikorera kuko nitwe imbaraga zacyo. FPR oye, ubumwe, demokarasi, amajyambere, oye oye oye. Ndajya muri aka kanya baze mbasabe dushimire chairperson w'umuryango RPF ku rwego rw'akarere wari kwifatanya natwe muri uyu muganda. RPF oye, ubumwe, demokarasi, amajyambere, oye oye oye. Nyakubahwa chairperson banyamuryango muteraniye hano nagira ngo baze bashimire ko mwaje kwifatanya natwe muri umuganda wo kuri uyu munsi. Uyu muganda twakoze uyu munsi uri mu rwego rwo kwitegura kwizihiza imyaka 35 umuryango wacu RPF umaze uvutse. Hari ibikorwa byinshi biteganyijwe nk'uko umuryango wacu uhora ubigenza ubikora. Hari umuganda w'uyu munsi n'ibindi bikorwa turimo guteganya byo kuzakora siporo, kuzaremera abatishoboye n'ibindi byinshi cyane nk'uko duhora tubigenza. Mu nyemberere tubanze twakire chairperson w'umuryango wa RPF ku rwego rw'akarere. Mu nyemberere twongeye tumuha amashyi menshi n'impundu. FPR oye, ubumwe, demokarasi, amajyambere, oye oye oye. Mwaramutse neza. Mu by'ukuri ndabashimira cyane abanyamuryango ba RPF Inkotanyi muri aka kagari ka Kagina. Murasobanutse. Mu by'ukuri n'igikorwa mwateguye kirivugira gihwanye n'ubundi n'umurongo turimo wo kwizihiza isabukuru y'imyaka 35 RPF imaze ibayeho. Turimo turizihiza iyi sabukuru mu bikorwa kuko nubundi FPR ivuka yarije gukemura ibibazo, uzuje guha ibisubizo abanyarwanda. Niyo mpamvu no kwizihiza iyi myaka 35 nk'abanyamuryango dusabwa gukomeza gutanga urwo rugero rwo kuba ibisubizo by'aho dutuye ku bibazo bihari.
ndabashima rero kuba iki gikorwa dukoze cy'isuku ari igisubizo ku bibazo umujyi wa Kigali wari ufite, kuko turasabwa kugira isuku nk'abanyakigali, ni n'amahitamo yacu kuko mu kivugo cy'umujyi wa Kigali ikintu cya mbere kibanza ni isuku. Isuku, umutekano, umurimo unoze kandi wihuse. Nibi rero twakoze ibyo byose birimo. Aha hantu tuhagiriye isuku tuba tunakumiriye umutekano mukeya, kandi ndashima ko mwahageze mukanoza umurimo, mukavuga mutari ko duteranye aho kugira ngo dukomeze gukora mu buryo busanzwe, twashyiramo ikoranabuhanga tukahasukura kurenza. Icyo nabasaba rero no kutabisoreza ahangaha, ahubwo no mu midugudu yacu nk'abanyamuryango ba RPF Inkotanyi dukomeze dutange urugero, tube ibisubizo, twitware neza, tugire inama abandi, tube babandebereho. FPR oye! Ubumwe, demokarasi, amajyambere, oye oye oye! Mwakoze cyane. Nitwa Musoni Eugene, nkaba n'umuryango wa RPF Inkotanyi nk'uko mubibona, umazemo imyaka 28. Nk'uko rubimbaje rero ibyiza FPR yatugejejeho cyangwa twishimira mu myaka 35 y'isabukuru turi kwizihiza ni byinshi cyane. Nk'uko namwe mubibona aho igihugu kigeze uno munsi wa none, usubiye inyuma ku myaka 28 ishize, hari itandukaniro rikomeye cyane. 94 igihugu cyangwa icuraburindi, ariko uno munsi wa none urabona ko igihugu cyongeye cyabaye igihugu, ubuzima bwaragarutse, abanyarwanda barisanzuye, iterambere, kwisanzura, imibereho myiza, ubukungu, mbega mu nzego zose z'igihugu ibintu bimeze neza. Icyo nasaba urubyiruko rero ni ukureba ibyagezweho, ni ukwigira ku biriho n'ibyo bumva n'ibyo bigishwa, nabo rero bakaba umusemburo wo kugira ngo bajye batera ikirenge aho ababyeyi cyangwa se abakurambere ba RPF bashinguye, kuko mu minsi iri imbere urubyiruko nirwo ruzaba ruri mu myanya, ruri mu buyobozi. Ndabasaba rero kugira ngo bafate rero imigambi n'imigo ya RPF bayigire yabo, kugira ngo nabo bazagira umusanzu batanga muri iki gihugu. Je nitwa Mukakimenyi Jacqueline, nkabone muri kano kagari ka Kagina muri murenge wa Kicukiro nyine. Ni byinshi tumaze kugeraho. Urebye tugomba kureba aho tuvuye, tukara aho tugeze, tukareba naho tugana, kugira ngo tubashe gusagasira ibyagezweho, tubibungabunge kandi dukomeze twongereho n'ibindi bikorwa nk'umusingi w'igihugu cyacu ejo hazaza. Katatu rero ni ibiki mumaze kugeraho hano mu kagari ka Kagina? Icyo tumaze kwishimira harimo imbaraga z'abaturage bagenda batanga mu kwikorera ibikorwa by'iterambere, harimo gutunganya imihanda, gutanga imisanzu kugira ngo ya mihanda ibashe kubungwabungwa. Izo ni imbaraga z'abanyamuryango kugira ngo babashe kugira igihugu cyiza kandi bagikunze, bazi ko umuryango wa FPR Inkotanyi ari wo musingi w'igihugu cyacu. Nitwa Imana Ishimwe Clemence. Nitwa Uwiringiyimana Jeannette. Nk'urubyiruko RPF tuyifiteho umurage w'ibikorwa byiza yakoze, natwe rero twiteguye gutera ikirenge mu cyabo aho bari bagejeje tukakomerezaho. Murakoze. Icyo nabivugaho nk'uko babitubwiye, abatubanjije bari gusaza, natwe nk'urubyiruko twe imbaraga z'igihugu twiteguye gukora ibyo bakoze cyane n'ibizaza kugeza ku musozo. Murakoze. Nk'urubyiruko uyu muganda uratwereka ko tuba tugomba gukorera igihugu, kuko turagikunda. Iyo ukunda igihugu ugomba no kugikorera. Rero umuganda uvuze ko tugomba gukorera igihugu kuko nitwe imbaraga zacyo. Murakoze. Umuganda icyo ushaka kwerekana ni twebwe imbaraga z'igihugu nk'uko mugenzi wanjye wabivuze, kandi isuku ni ingenzi. Isuku ni ingenzi mu gihugu n'aho dutuye. Nibyo byiza gukora isuku, bituma ba mukerarugendo badusura, aho dutuye hagasa neza. Urakoze. Urundi rubyiruko turabashishikariza gukunda igihugu kuko nicyo mubyeyi wacu. Ikindi
turabashishikariza kuva mu biyobyabwenge, kunywa ziriya nzoga banywa zirabangiza. Nyamuneka rwose gushaka inzira ya bugufi yo kugira ngo mwimare stress ntabwo ari byo. Muri amaboko y'igihugu, muri imbaraga z'igihugu, muba mugomba no kugikorera. Njyewe nk'urubyiruko narushishikariza gukunda igihugu kuko mbona ari cyo cyiza cyaruta byose. Murakoze. Icyo navuga ku rubyiruko ni uko bakitabira gahunda za leta, kandi kuko nibo mbaraga z'igihugu bakaza bakakirwanira bakagiteza imbere, nabo bakiteza imbere.